인공미와나 신공미하니 하누라 인공미쿠나 이쿠와카사 인공미르관다 인공미라자 무티시스괴주 완두리해주루 나와구시라 하시쿠과바 외와쿠사무예 인공마 Nawarwenyu mutima wa banyarwanda ngwatsinde niyatsinda we ngoma isa ingoma yembaraga kandi riyesa ingoma ari katsinda uti rero nyine ati niyo mpamvu rino ntambara mu isanzure nandi kuvuga ngo iyi ntambara yo mu isanzure yaje nyine ibera mu Rwanda buriya yari nubwo ari ibintu biri negatifu ariko hari icyo byashakaga gukangura mu bantu kuko buriya negatifu ibigomba guhura na positifu kugira ngo bibyare inkuba yego rero uko nabisobanura nubwo abareza nonaki ba bahinduye DNA ni ukugira ngo muri iki gihe cyagenwe cyo kumenya ukuri tuzabashe kumenya uko iyo DNA ishobora gukurwamo kode yashyizwemo noneho nkaba mbona yuko ariyo mpamvu ibintu byose byatangiriraga mu mizi urumva abo barebye mu mizi ariho tubona za DNA kandi urabyumva harije twavuze ko n'ubundi cyayoboye abo b'inkotamenge nyuma bakajya kuri Muhabura arwize kunywa mutaneshwa ariko tukaza kubona n'igisono cya gipfuna gisa Kagame yego yu ariwe Rurema umva ni negative ura na positive icyo nashaka yego icyo nashaka gukomozaho n'ubundi abo ba negative tuba baje bakajya bakamunga abantu mungwe bakamunga urumva baba bari abantu ntago baba ari abayaba abari urumva baba ari kode yego nto ni kode burya noneho kugira ngo baba abari niba bari mu mizi yacu urumva bigomba twahita dusubira muri amarage atatu tukavuga ngo ibintu byose biri mu nuza mu kumenya insibo niho bitangirira mu kumenya insibo kandi gusibura insibo si ugukoresha ntuntu gukoresha ri ivuga urumuri iyo utazi insibo uburi muri ntu hano mu kuzimenya no kuzisibura ni riko nino rumuri muri ri bitujyana muri mu irage rya kabiri rivuga ngo gahutu kiranuka oya gahutu kiranuka ngatwamenye insibo ego urumva insibo ni ntu kuri ntu umenya insibo ni ntu muri 3D no kubanza kumenya insibo ugakora sanctione neho ugakora oya urumva biravuga ngo gatwamenya insibo yego icyo gihe umuntu aba ari muri ntu 3D muri mutagatatu kumutagara wa gatatu yego rwose noneho waba wamara kumenya ri ukaba kaba ari byo bikubuzana ku irage rya kabiri ari byo bivuga ngo gahutu kiranuka ubwo mu gukiranuka nuko umenya ko mu nsibo zawe harimo ikibazo icyo kiranukira ni iki ni nsibo yawe nsibo zawe ni imizi yawe gukiranuka nibyo bizana urumuri rwose
bikabera ku mu mbabazi bigaca mu mbabazi muri 3D biva muri nto bikinjira muri ri muri ri yego noneho muri ri iyo bimaze kwinjira muri ri nibwo abantu batangiye kubona urumuri reka noneho mbikemo neza gato ubundi irangira akanunganiraho nto ni dimensiyo ya gatatu ari ijyanye ngo gatwamenye insibo umuntu agomba kurenga revo ya gatwa cyangwa mutagara wa gatwa akajya ku mutagara wa gahutu ibyo bireba buri muntu wese kandi uwa gahutu ni uwo gukiranuka urumva ko ni ka gukiranuka ni uwo kumenya ra yego ra ni izuba rero no mu misiri usanga ari ra ni igikorwa cyari ra ni ra ragu indagu y'ibanze kora ni ugukiranuka agera rero gatwa muri yanzu ya kinyarwanda bavuye mu rugo noneho ugatangira kwinjira umuryango w'inzu ya kinyarwanda ukinjira ukagera ku nkingi y'imbabazi ariyo twita kantangazi muri cya giti uba siko noneho ukagera mu muryango ahitwa aho bita mu muryango atari ku muryango mu muryango natandukana ni ukuvuga ngo ku nsika itandukajya imbere abavuga ngo ikambere ni imbere y'ikambere cyangwa mu kirambi ukaba winjiye muri ri ubu wanjira ubanza kujya kuri ra babiye gukiranuka yego noneho iyo ukiranukiye ibyo uhita winjira muri ri mu nkuba nkuba rumuri ubu ugeze hahandi hera cyane ariho mu nkuba ariho hirya y'insika urusika ariho hirya y'inyegamo nk'uko bizwi mu kinyarwanda ariho hepfo hera cyane muri ya bibiliya mu nyengabihe hirya rido ugeze muri rimo kuba aho irema ribera yego uracyumva ko icyo nicyo urumva ugeze muri rurema irema ribera aho gasa ni nyirankuba unyuriye mu maso yitwa ku nkingi y'isoni yego na shyerezo unyura iburyo ku nkingi y'amacumu hatangira irema yego we ni imana inkuba ikaba rurema yindi byo nubwo byasomeka mu buryo busobanutse nyine cyane kuko twavuze ngo gatutsi menya imana nkuba n'andi magambo yo twabonye twitwa inzu gakondo bawe inzu gakondo yego kandi gakondo ivuga rya cya giti uba ngo gatutsi menya imana nkuba inzu twabonye ko inksu mu ruri e n x inks na o in inksu kuko n na bivuga ya andi ibyigaragara n'itagaragara bihurira yego inksu u ikavuga ipfundura biva ngo ipfundura inksu me bi neza neza bivuze ngo mpfundura imana menya imana y'inkuba kuko x ni yego ni ugukuba inkuba ubwo ngo umuntu atagomba kugira ko akaba gatutsi tubirebe mu by'ubu niyo mpamvu twayobye ibyitwa abahutu abatutsi n'iki mu buryo bw'ibisanzwe muri 3D iyo ubaye munsi ya gatwa gusa ubumvira ni ku mutagara wa gatatu urayoba bihambaye iyo byo bihambaye uhita uvuga bavuye hanana ariko byanyege ryo mu bwiru bivuga ingendo umuntu agomba kugira mu z'ubwiru kugira ngo agire kumwuzura byose na bose yego ari bwo bwiru nyine bwo tuba tuvuga kandi bwiru ni hishura mana yego urumva tukiraho rero ariyo twe twavuze nibyo bya bindi ujya mujya muvuga ngo ibintu byose bitangirira nyameke yego munsi bo hasi mwari noneho harya hagakurikiraho ahaye nyameke ni butumbi kuko ni burasirazuba bwa nyabarongo urumva niba byatangiriye nyameke hari hagati ni mu nduga noneho bikabona kugera ngabwe hakurya ya mwogo ibufundo ibyo bivuze ko kandi urazi ko mu nduga hariya kamonyi kamonyi ni umubare 86 bivuga nyine imyanya y'ibanga ubundi ni umba mu myanya y'ibanga ni mu myanya y'ibanga
yego naho noneho ukabona niho hatuma noneho ukomeza ukajya umuntu urumva uburenze igiti uba ubwo igiti uba uhura nacyo urenze wa mutse nyabarongo urumva irage rya gatoa diri nyametse kuvanya nyabarongo noneho hariya muri kosora muri kamonyi ni gukiranuka muragira rya gahutu irya gatutsi riri hakurya mwogo mu bufundo abikiwe ntege amafunguro kuko niwe aruhimbirwa amata mu nkuba nyine mu rugori rw'abami ibyo nibyo byiranye n'igiti rero n'ubundi igiti kigira imizi yego imizi hagiranwa na nyameke igihimba kigiranwa na nduka akarere kari hagati y'ubufundu nubwo buruva ngo ni hagati ya nyabarongo zombi mwogo na nyabarongo y'ingi tubona igihimba ni iyo nduka icyo bita rero utabikiro ni ukuva kuri mwogo ugera ku bufundu nyine bwo ukagira hejuru ku kibabi ku bihe by'amati by'igiti hejuru aho hitwa mu bufundu nyine ariko aho igihimba gihura n'amashami y'umwungo utangitwa mu rutabikiro urumva uko bigera ku mashami noneho byakwanka bikabyara imbuto nziza ariyo matara ariyo nyine turavuga ngo ni amafunguro y'ubufundu yabikiwe bene iragiye bene imana niyo mpamvu buriya mu migani rudahigwa ajya gutanga uriya twita nkubito y'imanzi ajya kujya i Burundi yaciye umugani ngo nateye igiti ngo natemye igiti buganza ngo amashami yacyo ngo igihimba kigwa imari Nyanza ngo amashami agwa bufundu ngo abanyarwanda bose baracyota ariyo kijyaga kanya tuvuga noneho ariyo giti cy'ubugingo nyine aricyo giti cy'ubugingo cya kindi munsi imbuto z'ubwoko bwose igihe cyose buri kwezi abo kwa Musa barakiyobye bashaka Kanani ho mu isi ariko ngabwe mugenzi we akizana kuri ngabwe urumva bagishakiraga mu munano kinzi bo bagira ngo n'amaturo arindwi ariko ya munani bageze aka munani kari ku ibanga rya ka munani kwa ngabwe yego wagabwe n'abantu 600 wa mugani wagira ngo niba abandi bari kwaga b'inkota n'inkotanyi n'inkota mingi yagabye kwaje 600 ubwo twavugaga iki rero muri make icyo twavugaga ni iki ngiki buriya mu nganji zose z'ubwiru yaba iyo ya nyameke yaba iyo itwerekeza kuri Muhabura yaba iyo ngiyo itwerekeza kuri Gipfuna yaba izakomeza ikatugeza kuri Kigali yego Kigali cyanjye Kigali cy'Imana ikazakomeza ikatugeza ni Kibeho urabona ko ntambara yabaye Kibeho babuza Kibeho ikazatugeza ku ntambara mu ikagiro ry'ikarongi y'amabuye yeno operasiyo turikwazi ivuga ibuye ryake impande enye ryo kwa Rubunga turikwaze uburiya ifite ibara ryenda kuba ubururu n'icyatsi buriya ni bigiranye nk'igicaniro cya kane ariko niyo kwa Rubunga iriyategezwe ikagiro ry'ikarongi yamudahishwa twabibonye kugira ngo nyine imitima y'abantu irusheho gusinzira noneho igikoba kwa kazi arateze imitsindo kuzatsinda Rubunga twabonye ngo ni igikoba kizakubanya amahugu n'amahugu ari uzambebaza jagatawa kwa kazi ibyo ntambara byanakomeje byambuka ikiva amazi mudahishwa urumva kugira ngo ribohore ryaragiye ry'u Rwanda ryaboshywe ariwo kugarura wa mwambi warashwe na Rwabugira ugarura mu Rwanda ariwo yavuga ngo hazashyirwe 2022 kugira ngo ry'u Rwanda rigaruke ariko ryagombaga guturutswa mu Kivu rigaruka abarirwanya bacyambuka ikindi iyo ntambara ikomeye yagomba kugira aho hantu hasubireho numve urumva uravuze ngo hari ibintu byaturikiye mu Kivu muri rya kagiro
gikaronge yego yakagiraga ibizatungukira kwa rubunga byije nabyo aramabuye ari byo tirikwaje byatsindiye mu ikagiro gikaronge ngo byateganyijwe gutsindirwa ikagira Nomba byari bikagiye nkuko kiro hagati nubwo u Rwanda rwitwa ko bya rwabonye ko kibaho yigize gukomeza kuba mu mabuka rubonga kibeho ni byabereye byango u Rwanda rubeho ngo dutsinde umwanzi uvuka ishyanga n'umurozi w'umukirambi nabyo byari bategonye bari gishyizwe icyo cya kibono murabizi noneho byagomba no kwambuka ikivu kuko nari nkubwiye ngo kigeri Rwabugiri akagira yohereje umwamba ugarura inanga kuri mu ugarura hino kuba bunagira y'u Rwanda rizambuka bazaritwara bavuye hakurya ko barubunga bifashishije Kongo kugira ngo bakoronize u Rwanda yego niba ngo u Rwanda rwagiye hakurya niba mvuga ngo Kongo u Rwanda Rwanda Kongo turi muri koni ya Kongo ariko Rwabugiri rewe imbere mu babona bareba kure bose barasa umwamba ivuga igihugu ari hirya iyo za rubehe za Nyamasheke ugaruka hina ari bwo kugira ngo wagarure u Rwanda nyine rwa rwagiye Kongo ibyo byari byarakagiwe byakugiriwe karyo ryo kanoza ariko kandi twabonye ko n'abakoronije u Rwanda bashyize karitsiye generali yabo muri Kongo hitwa Kisangani ahitwa Rubunga hitwa Rubunga se twabyise uko aho niho umugezi wa Kongo wa Rwaraba wumvise tutangira kuturuzi rwa Kongo ugeze iyo ngiyo Rubunga karitsiye generali Rubunga yabaye Rubunga nyine muri Kisangani kandi twabonye ko Kongo ushizoce Kongo biramwe bavuga se kibi washiroka bikavuga satani yego niba ko barubunga abandi bawunza buyerezwa no kubuza intege bene imana mahwemo nundi baragize bazara bakoroni bashira karitsiye generali ahitwa Rubunga muri Kisangani iyo ntambara rero igomba kwagira kugira ngo yarurirwe na Rubunga yarurirwe murabizi irabereye Kisangani inshuro zingahe n'abanyarwa barwara n'abacanjuru n'ibyo byose nabyumvise nubwo nari umusirikare yabaye na gatanu n'umwanzi wo uvuka ishyanga n'umuzi mu kirambi baranaharwaniye inshuro zingahe n'abo mu kirambi noneho ikibazo gikomerera ariyo tuzaheraho tuvuga ubutaha ahubwo reka utarakomeza wenda hari ibyo nashaka kuvuga nubwo ibyo ibintu byose byari bikagiye n'ubundi muri icyo gihe ntago byari gupfunduka kubera yuko urumva ibintu byatangijwe na Gahima Kibamba kuko urumva niwe gage rya mbere ariryo rigereranywa na n'imizi ry'inyameke ry'inyameke igatwamenya insibo yego urumva munsibo yari ashyize mu kode arabikagiye urumva n'ibindi byose ntabwo byari kuvanwamo mu kode ntabwo byari kuvanwamo kode yego hataje urumuri hataje urumuri ri hori ni imurika muri DNA no muntu za hose uburi urumuri ahubwo rwatangiye igihe no igihe uriya gisa gisangiza umuti mu nsunganzo urumva ni gisa gisangiza umuti mu nsibo munsibo y'inyameke munsibo y'inyameke mu migi y'inyameke hari akoze mu mizi ari nabyo biri kuduha urumuri uyu munsi rwo kutumurikira icyo tugomba gukora mu nonese ntabuze ko amata yitwa gisa kandi amata ari urumuri yavukiye ikamonyi kandi buriya uwitwa papa yandika ngo ishi ariyo mpa yandisha imba n'umushumba abyandika ikamonyi ngira ngo nyuma y'ibyumweru bitatu ishi niyo gisa nyuma y'ibyumweru bingahe niho gisa yatangiye intabaza nyameke aba gisa gisangiza ishi isangiza umuti musibo nganzo yabendeje bene imana atanze intabaza y'amazu
ibura hari ikintu yari akoze mu nsibo z'abantu yego yashakaga ko abantu mu gihe gikwiriye nibyo navuga mu gihe cyagenwe hari urumuri ruzabazamo n'urumuri nyine ariko ibyo byose bigasaba ko bitangirirwa nyameke kuko n'ibirage ry'ibanze rya gahima kibamba na gahima kibamba naho yarangije uko ntibashyinguwe ugomba kuzura iryo rage n'usangiza igisa gisangiza gisangiza umuti muri iyo nsibo nganzo none urumva nituma nakumenya izo nsibo hazahita hakurikiraho rirarage rya kanyarwanda gahima kanyarwanda yego kandi kanyarwanda tukaba tuzi ko ari we muhuza nsibo kandi kanyarwanda bivuga universe nituhuza insibo tuzahita twinjira muri norage rya kabiri rya gahutu kiranuka urumva insibo iyo zihuye nuko ziba zakiranukiwe kandi insibo ko mu Rwanda aribyo bizana kubahana tuvuga ko mu Rwanda insibo z'u Rwanda 18 tubatuma dusigarana 8 yego iryo ni irage rya kanyarwanda muwaho ngo shinze umwe ndasakara ko ari umuhango gihanga yamukore muri mu rugo rw'abami tumaze kurenga nduga ariho mu irage rya kanyarya gahutu tukagira mu rya gatutsi ariho kuri ngabwe aho yashinze mu rugo rw'abami twabivuze inkingi imwe ngo arasakara giranga ati sakwesako ati njimwe arasakara ayo ngo ndasakara ariwe kanyarwanda nyine wahabwiye uragiye agatutsi iva ngo gatutsi menyimana yari menyimana y'inkoko yari y'urumuri munsi bo hose yego ariwe gahutu gatutsi na gatutsi ibyo nashakaga gukomeza aho ngaho wenda ibindi wabyongeraho nyuma narabyibagirwa urumva iyo tumaze kumenya iryo rage rya kabiri rya kanyarwanda niko dukiranuka rya kabiri yego rya kanyarwanda urumva kanyarwanda ni muhuza nsibo yego hari tuba dukiranutse munsi bo noneho zikongera zigahura kandi gukiranuka munsi tugira gukiranuka bivuga mu ruhamagariro ubwo tugira mu ruhamagariro rw'ingoma zose nanone gukiranuka bivuga uburuhukiro tuba twize mu buruhukiro noneho mu irage rya kanyarwanda tuhava twinjira mu irage rya yuhi yego yuhi ari ryo rituma yuhi gahima ari ryo aba agomba kumenya imana y'inkuba ariyo itanga urumuri tuzi ko musinga yuhi ivuga umwami w'umuriro urumva umuriro utangwa n'inkuba umwami w'urumuri mu yandi magambo urumuri ubwo iyo tugeze nibwo tuba tubashije ayo amarage atatu tuyinjiyemo neza yego rwose nayo musinga akaba muhuza ayo marage akaniyo mpamvu ari wahawe kuyobora abagomba kugarura rage bose niva ngo nituye gutangira niva ngo uyu musinga rwiza kurinda umugaba w'inkotanyi iyo mugaba mukuru yego ariko icyo twavuga hanga urumva yita biba ya nkota yo muri Edeni yaka ari byo urazi ko kera y'umuntu yabaga intwari yagombaga gucana uruti akaba ari yo nkota yakumuriro yego urumva ko ngo ububaye intwari yee ubwo icyo navugaga rero gikomeye nda kiza gusigara ari ikibazo ku bantu bose yego twakunze kuvuga ko twakomeje ko tubaza iki u Rwanda mu ntambara y'isanzure izo nganji zose zituruka inyameke zigakomeza zikazagera muhabura nk'uko abakurambere bose babikoze muri izo ntuze eshatu zose muri iyo marage atatu bikagira Gipfuna bikazagira Kibeho bikagira mu Ikagiro rya Kibuye ariho bise mu Ibuye ikazagira Kisangani nubwo watsinzi ni barabo akagiye ariko birakagiye uko ariko ari ubungo bwabyo bikazagira mu Rwanda hose niki ninde wayoboye abafite inkota n'inkota ya menge
kwinjira aho hantu ibintu byahereye cyane cyane gikoba kizakonya mpugu n'amahugu gatanyine na magasa ni metero bari bafite map y'ibyo bintu babikurikira cyangwa bari bayobowe urumva ko bari bayobowe kimwe n'ukunda bakoze ibi birwanya nabo bari bayobowe bari bayobowe bivuga ngo intambara mu ngwe n'irage rya gahima kandi mu ngwe twanyu kwa Adamu na Eva n'irya gahima yego gahima uko urazi ko nuza gahima n'ubundi bivuga Adamu niko bivuga urumva kavuga n'irage yego bikanavuga efere bikavuga abisi yabisi abatuye isi urumva noneho irage rya gahima kibamba kongera rya gahima kanyarwanda kubyo 38 n'icyenda harya kongera rya gahima kanyarwanda ni rya gahima yuhi na 3 aho rugwiza kunyuka mutane ko muhuza ariho muhuza wayo 2017 bivuga irage rya Rwanda ni 2017 kuba gatatu yuhi eh 39 gukuba gatatu ubwo ni 2017 noneho ikintu gikomeye cyane se ira 17 kongeraho 83 bivuga umucyaba cyangwa icyerekezo yego 200 kuzuye ko inkota n'inkotanyi n'inkota ya menge wari ufite ubwo ngubwo insinzi nawe bihuriye ariko twikomereze noneho rero icyo twavuga gikomeye ntangiye mvuga abo bantu banyize muri zunganje barafite mapu cyangwa ari cyo wabiziho basho kwa tabiziho ntibazi uko bahanyuze ibyo biterwa n'iki bara bakoze genocide abayiteguye yego ku buryo kugeza umunsi nta n'uzi ukuntu batsinzwe ko bafite imbaraga zihagije ha mu mibare ha mu buryo bwose n'amahanga ariko uko batsinzwe n'uko bakuweho ndabyo bakera amayobera ariko ukuri ni ukuri nuko ari intambara yo mu isanzure yaba negative na positive yewe ndivuga ngo abari cyo bamenye turi ku isi hano tuba twaje muri isi ukuvuka no kuyivamo kwa kongera kuvuka hari igihe abasize ibyo bimenyetso abagahima kibamba abagahima kanyarwanda abagahima yuhi aribo baba bagarutse kwirwanira ya ntambara ntumenye mu buryo bwa logique ko ari mapu mugomba gukurikiza kandi barayikurikije mu buryo logique bwita conscience na logique ntubibyumve ariko subconscience ko ariyo mu isanzure cyangwa mu isanzure ikaba ari kugenda ikuyobora niyo mpamvu uzasanga ibintu bikomeye uzakora n'undi azakora n'abayobeye n'uru rugamba ntiwabaza neza uzasanga ko iyo bagiye bafata atari izi logique ahubwo zihuse umva babaye nk'aba zazi tufatiraho ngaho nka subconscience ari ibikoze urumva icyo wari ukomoje huti intambara yo mu isanzure n'ubundi ntago ba negatifu aribo babarizwamo gusa habagomba no kuza ba positifu nabo mu isanzure ko intambara mu isanzure kugira ngo bibyare urumuri urumva hatabayo positifu cyangwa iyo hatabayeho kode n'ubundi nta kintu wa dekoda urumva arabanza akajyaho kode hakaza noneho iki decode ndivuga ngo code yagiyemo tumaranye imyaka ibi byatangiye ryo ragi ryo batuyishyi ari twese ry'u Rwanda ya DNA ya ADN ya anda bigomba gukurwamo bageke ikurwamo na re n'Imana y'inkuba ariko rumuri nkuko uyu scan ikintu cyayeveruye cyagemo virusi n'uriya ni umuriro ubunyuramo ukagikuramo ukagitwika nka kwa kundi yatwika kanseri ibutaro kandi ari bakayigiza umuri ni ukuvuga yuko aho ikintu n'ubundi cyapfiriye ni naho ugitangirira ugikora umuriro wazimye ugomba kwakiriza wazimiye uwazimiye nubwo ko n'ubundi utajya gukosora ibi wenda tuvuge uri kuzamuka urwego ngo ugiye gukora wenda ndabareka urwego rwenda byaba bisa nk'aho bikomeye cyane tuvuge esikariye esikariye zose zigiye zifite ikibazo
ntago wajya gukora tuvuge wenda hari esikariye icumi. Muri izo esikariye icumi zose kuva ku ya mbere kugera ku ya cumi harimo ikibazo. Urumva ntago wajya gukora esikariye ya cumi ya mbere utabanjije kuyikora. Kuko nayo ntago wabasha kuyinyuraho. Noneho ni ukuvuga ko ubanza gukora iya mbere ya kabiri gutyo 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 mpaka nyine uru esikariye uzirangije zose. Nuba ngo n'ubundi hatajemo ikibazo n'ubundi ntiwamenya icyo ugomba gukora. Rero hatarimo umwijima nta Ntiwamenya nubwo umucyo. niwo twamenya umucyo. Niyo Negative mpamvu opposite. negative na positive n'ubundi bigomba kubana buri gihe cyose Ejo n'amanywa, nko ku munsi ari ijoro n'amanywa. kugira ngo Ntawava ngo ibyo zikunda bintu umunsi byose. yanga ijoro. Niyo mpamvu n'ubundi niyo ugiye kubaka inzu biba bigomba kuba hari ibintu ugomba guteranya kugira ngo bibyare ikintu kimwe. Ni ukuvuga ko positive na negative izo zose uba ugomba kuziteranya kugira ngo zibe ikintu kimwe. Niyo mpamvu buri gihe urumva bizaba positive na negative zingana kugira ngo tubone positive no negative Niko nako bimeze. tubone ikintu kimwe. Ibyo tuzabikurikira, tuzabivuga, tuzabona uburyo uwitwa umututsi gatutsi, umubare y'ubwiru ni kangahe harya? Yateze uwitwa umuzungu, biranganya umubare. Yego, ndumva Ngabwe ari umubare ari 128. Oya, aya namukinye cyangwa 138. iyi turabibona neza. Icyo tuzi ku mibare y'ijambo muzungu ni negative y'ijambo mututsi. Noneho ijambo negative ya ngabwe ni mosi. Negative irajya FDL, FPR ihanganye n'irajya FDL, biranganya mu mibare. Urumva? Ariko urumva hari ikintu uvuze, urumva umututsi noneho umuzungu, kandi umuzungu byavugaga kuzungura. Urumva hari ikintu akozemo separasiyo. Iyo mibare bingana, umva umututsi Urumva agahiga ko umuzungu, umuzungu agahiga umututsi. urumva yuko nyine kimwe n'icyuzuzo no gituma ikindi ibyari byaratandukanye byongera kuba ikintu kimwe. Aho niyo twavuze gatutsi ngo menya Imana y'inkuba irage rya gatutsi ryaje rizungurwa n'akazungu, niyo ntambara. Gatutsi yagomba kuzungura nawe kazungu. Yego. Noneho irage rya tubwo no tuvuga FPR ni irage ritatu n'icyenda ringana neza na FDLR, n'ibirahanganye. Kimwe gifite ibirindiro mu irage Nil, ikindi gifite ibirindiro mu irage Kongo bivuga se kimwe cyangwa Satani. Urumva niba umwe Noneho yaraje ibyo kuzungura byose, ego. Niba umwe yaraje kuzungura ikintu n'undi akagaruka akakizungura, Binganya imibare. no binganya imibare ni ukugira ngo cya kintu n'ubundi niba cyari cyarangiritse cyongere gisubire uko cyari kiri. Kiretse bihuriye nyine ku mikibonano cya Kibogo, ntituvuga ngo turi umwega, niyo kiribure bigarutse. Habagomba ku niyo mpamvu n'abajejuru bavuga ngo harasabwa 51% kw'ijana kugira ngo matagaya ishobore kongera kwiyubaka. Urumva birasaba ngabwe ari ngombwa. Urumva ni feminite na maskulinite aribyo bikora balance, Ariko kandi igikomeye ahangaha. twabonye ko nabonye yuko umubare balance ari ungana no mu mubare y'ubwiru ingana no mubare 38 bivuga ingabe cyangwa imana. Urumva iyo hajemo balance nibwo tuba dusubiye mu bumana. None icyo twavuga nyine niyo ngo gahutu ukiranuka Yego. birasaba gukiranukira imizi, naye ikiranukira azagaruka mu kibonano cy'abatuye isi Yego. ahahurire na gatutsi wamenye Imana y'inkuba. Noneho ubudasa bwongere busaba ubusa umunani ubusa budasabanye bwongere busabane, none haba uruziga. Ariko buriya wari uzi ko iyo tuvuga ngo ibare
isoko y'Imana izuba inkuba shyira nyagasani ngira ngo soko byose na twese tuba tuvuga ngo ibare ni isoko y'Imana yitwa izuba ikaba ni isoko y'Imana yitwa inkuba ikaba ni isoko y'Imana yitwa Shyerezo nkuba nyagasani ngira nkuba urumva niba tuvuze ngo isoko y'Imana Shyerezo nkuba nyagasani ngira nkuba ngo ni ubumwe ni ubusa busabana ubwo circulation yo muri nivelo yacu bigombye kongera guhindura kuruzima uruziga habayeho ubusa busabana aho abatuye isi bahurira mu kibonano cyo batuye isi bavuga ngo turi umwe ga ubwo twanavanye hano tubyinjiza ku Rwanda n'ubunini nivere universe ni na isi yose niyo ngo natuye isi bati turi umwe ko ngo soko ya bose na twese bose na twese niba bose nabo mu isanzure bane nabo nabo twese nabo kuri no planete yacu soko ya bose na twese ngo turi umwega uracyumva neza urumva nyine iyo hajemo abantu bose bo ku isi bo mu isanzure tuba tugeze muri rarage rya kanyarwanda universe yego diva universe urumva iyo twageze mu isanzure tubona ko ibintu byose ari bimwe ese nkubaze burya wari uzi ko uwo dukunda kwita abazi nawe ingabe ntabwo ari iyo tuvuze bazi nawe ingabe tuba tuvuze ingabe tuvuze izina rye rimwe kuri bazi niryo zina rye rimwe rya kinyarwanda ariko n'irya kizungu rya kabiri yego ryitwa Sakara cyangwa Kigali Sakara buriya nibazina uvuze amazina yombi nibazina wa Sakara no nibazina ni ingabe Saka ni ingabe Kigali nibazina we ingabe Kigali cyangwa tukavuga bazina w'Imana Sakara niyo twabonye n'ubundi neza ko ingoma y'iwe ry'Imana yari ku musozi wa Kigali bikaba bigomba gusakara hakaza n'umurwa wa Sakara Sakara ndumva ngo irage wari hawe ni uwo ibyo ntangiye ku byo wari uvuze bazi ko Kigali Sakara yubiteranyije uvuze ngo Imana Sakara yego yubiteranyije bibyara mu mibare y'upiru umubare 87 bivuga Uwiteka yibaze Imana Sakara ngo n'Uwiteka Uwiteka kandi bikavuga Imana imwe Imana imwe noneho se yuvuze ingabe Kigali nabyo ni kimwe nabyo ni kimwe byose ni umubare 87 kandi bivuga ubutabera ariho kiriya cya kiganiro mugeze ukorana na Sebitegete muvuga ku bintu bijyanye n'ubutabera umuntu watanze ubutabera awundi rero wari kubi kubutanga atari mazi nawe ubutabera nubwo ngo rero by'umushumba ushagawe ingabe Kigali niyo mpamvu abantu gushagarira Kigali kandi ingabe ivuga kuba umubyaremwe gukwiza ubuzima ku isi ingabe Kigali cyangwa se Imana Sakara biri muri rya rage umwuzuro y'amarage uko ari atatu ariko ni amarage y'intambara yaturutse mu isanzure yaba negative na positive yabereye mu Rwanda tugomba kumva uyu munsi no kugera ku mwuzuro w'ababyeyi yego no kugera ku rwego rwo kudekoda DNA yacu nyuze mu rumuri ariko twumvise mu marage kandi abise kumva mu marage ariyo banga rya kamunani iyo banga rya kamunani ya kodi igomba gukurwamo mu wo mwisi bose maze abisi bose bakavuga ngo turi umwe ga twabonye ko Francis yari umwe ga buriya ntubona ko ibanga rya kamunani nubwo ryari ingabwe mu rugori rw'abami ariko buri ibanga ry'umwami dukurikije uko ubwiru bw'u Rwanda bumeze yari ribitse Nyameke ni Nyameke n'ubu niyo mpamvu gahima gahima kibamba icyo gisa gisangiza umuti munsi bunganzo yakoze yashakaga yuko abantu bamenye insibo kiragije kiraje gusibura insibo yaraje gusibura gutangiza irage kakonye ko arapiye kuvuga irage
buriya hariya hantu abantu bari bafite ubumungu bwinshi, ubumungu bwabinjiyemo ntibabasha kumenya ikiri kuba. Niba nta kuri bamenye hariya hantu, kuko bari bari mu mwijima, urumva nta rumuri bari bafite. Bari bafite umwijima, niyo mpamvu u Rwanda rwahise rwinjira mu mwijima. Icyo gihe ba negatifu baratsinda baba benshi, tuma positifu ziba nkeya. Ngira imbaraga icyo gihe, icyo gihe nta rumuri rwari kuba, kubera ko negatifu ibaye nyinshi buri gihe, n'ubundi igisubizo kiba negatifu. Ubu balance yabuze, nta balance yari irimo. Noneho icyo gihe nyine ntago abantu ntago bigeze bamenya ukuri. Ntibamenye urumuri, ntibamenye impamvu. Mbese niko nashaka kubona uko navuga. Kandi ubwo tuva nyine ngo Nyampeke buriye nko kuri hano tumi i Rwanda, ubundi na Nyampeke kuri hano tumi yawe nkawe, yego, ni mu mizi yawe nyine, basekuru n'iki byose ni mu gisekuru. Uko igisekuru n'ubundi yaraje kugira ngo tubashe kumenya igisekuru niko bimeze. Igisekuru kikaba gifite umubare w'ubwiru 116 bivuga kandi urumuri. Yego, urumva ikiragiye nta gisekuru abantu bashaka kumenya. Hahise hazamo separasiyo nyinshi, kuko urumva niba umuntu yarashoboraga kugirira nabi umuvandimwe cyangwa umuturanyi we nabi, nuko nta gisekuru, nta rumuri rwari rumuri. N'ikimenyetso ko nta gisekuru, nta rumuri rw'igisekuru rwari ruhari, nuko n'ubundi wa mugabekazi kibatuma kubayoboraga igihugu ati mureke abantu batahe bongere basubire ku ntango y'ubumwe. Barabati wakwibona icyemezo ati ntabwo ari umuzungu, bati siwa, bumva ko ari ukubeshya, avuga ko ari umwirabura w'inzobe ngo ni ukubeshya, kubumva iyo bavuga ko ari umuzungu witwa Mariya bari gutabwa ati ha, nibyo urumva ko igisekuru cyabo baracyanze mu yandi magambo agishyira ubuzungu. Ariko igihe yari icya kamerano iyo umugabe kazi w'ikibeho kamerano, umugabe wa kazi watuye wagize urupfu. Aho urumva rero n'ubundi ikigaragara haba muri ano tumi y'isi, ubwo gisa gisangiza umuti niwo wajyanye urumuri muri nakowa. Kandi urwo rumuri nirwo turi kumva muri anatomi yacu, n'ubundi abatwigaruriye bakoze kode kuri DNA yacu, kandi ikaba igomba gusubirwamo urumuri. Naho urwo rusanzure yose ni uko abavejuru abandi nkatwe bari kudufasha kugira ngo dukure mu mucuri washyize kode muri DNA yacu, ukagira umunani ukavamo hagasubira mu ruziga mu busa busabanye. Yego, ubwo ni ko kubohorwa kwisanzura wa mugani ngo ibyaremwe byose biraniha. Buriya icyo abavejuru bari kudufasha, impamvu badufasha kuko urumva nibadufasha nabo bazaba bifashije. Urumva ba negatifu babaye benshi, niyo mpamvu bashaka ko nabo batanze intervention kugira ngo bafashe abo ku isi bagire urumuri. Noneho ku isi na ba positifu babe benshi kugira ngo habe balance. Ubwo ni iki twavugaga? No, ikindi nashaka kukongeraho ni uko ibi tuvuga abantu nibakabibone, nibakabifate nk'ahantu cyangwa ikintu cyangwa umuntu kanaka, ahubwo babye babifata nk'ibintu bibarimo. Ubwa mbere niyo tubona nayo mu mateka, ni inyandiko, niyo nyandiko yacu dufite, yani ibintu byagiye bisinyirwa bikagomba kwanyura, ntabwo inyandiko ari kuvuga ngo ni ugushatura ku gipapuro cyangwa ku ibuye. Niyo nyandiko dusoma tukumva ibitubitsemo ugereranije n'isanzure tukomokamo. Yego, kuko urumva dushobora kubivuga, umuntu yavuga umuzungu akabona umuzungu nyine ku ruhu, yavuga Gatutsi akumva ari abaritwa Batutsi, yavuga ari amoko. Icyo dushaka kuvuga, ibi bintu byose byashyiriweho kugira ngo ahubwo bitwigishe ibyo tugomba kudekoda. Kuko ibi byose bigereranya n'ibintu tubona ko bitujyana mu mucuri, ibi bintu byose byari bifitemo kode. Ni kode, ni bagege, ni ukudekoda, ni ukukuraho bagege.
intambara mu isanzure tugeraho yabo umucyo n'abo umwijima kandi twanyu kuri isi yacu yashyizweho ubuzima n'abo umucyo yego abari noneho akaza b'umwijima bagashyiramo umwijima nyine noneho niba b'urumuri bagarutse kugira ngo bakuremo umwijima washyizwemo n'abo umwijima niyo ntambara ibikorwa ntabwo ari ukuvanamo kuvuga ngo babavaneho ahubwo aho hantu yuko na wenda ngufashije kwasobanura urumva n'ubundi isi yari imeze nka na twavuga ko nta mwijima nta n'urumuri byabagaho noneho ab'umwijima bagenda baba benshi wenda baba bitewe n'icyabajemo noneho kuba benshi byatumye positifu iba nkeya kugira ngo abe balance babisaba ngo nanone muri kino gihe positifu yiyongere kugira ngo yongere ingane na negatifu kugira ngo bibe balance kuko n'ubundi positifu ibaye nyinshi negatifu ikaba nkeya nta n'urumuri rwaba icyo ni cyo uvuga nyine ibangwa ryawe twamaze turaba umucyo nk'uko tujya tubona amanywa hakaza n'igihe twamaze turaba umwijima nk'uko ajya azahaza ijoro ariko uyu munsi ni igihe kiza cyo gukora umunsi kuko umunsi nijoro n'amanywa si amanywa gusa si nijoro gusa ni ukuvuga ngo rero igihe tumazemo iminsi ari ijoro ntibije ko izuba rirashe tukaba dutangiye kumurika ni ukuvuga ngo watangiye amanywa ariko uyu munsi n'ubundi yego ibi byose bitugamije kugira ngo tuzamuke ku mutagara numva ariko umuntu muri bwoheje byabyumvamo urumva ni ukugira ngo urumva niba mbere harajemo umwijima urumva dufate nk'uruziga hajemo umwijima kugira ngo umwijima uvemo hagarukamo umucyo ni uko ahubwo ikintu kikongera kigasubira uko cyari kiri nicyo ikibaye ni uko negative na positive no bikaka ubu ngubu noneho hari negative gusa cyangwa se cyo gusa ntibyaka negative ihuye na positive ariyo nkuba nyine ikuba kubaho si uko twabivuga yego nuko twabivuga icyo navugaga rero wenda nakomeje gutsitaho cyane ni uko iby'iyo ntambara twabonye mu rwanda ariyo rwanda DNA EDN rwanda nyine ni ntambara ifite ahantu ikomoka muri Eden no mu Rwanda mu isanzure tuvuga uko yaje ku buryo n'abayirwanya ibyo twavugaga bashobora kuba bari bamwe muri ba bandi n'ubundi bari bashyize ibimenyetso ngaho bakaba ari bagahima bagarutse muri inkarinasiyo cyangwa se akaba ari n'andi bitabiriye urugamba nk'uko n'ubundi nk'inkotanyi nziza abantu bose bavuga impande bose bakitabira urugamba akaruzaho kugira ngo bazagire iki gihe cyo gutsindira urugamba rwa nyuma ikibazo kizaba iki u Rwanda rwo mu isanzure rwabaga he rwageze hano gute rwabyenje gute ibiri kuba muri isi ni iki ibyo bya Edeni ni iki ibi bya Edeni ni iki irage y'uyu munsi ritangirira he rikageza he ibyo bizaduha umucyo urenzeho mu kiganiro kizakurikira yego si uko twabivuga niko twavuga noneho muri kwa buriya tujya dushima abantu buriya buriya twabonye kuba twabasuhuje tuvuga ngo gasa ni shyerezo shimwa abandi bagasubiza ngo iteka ryose gana mu bihe byose niyo ndamukanya igezweho urabizi iyo ngiyo nzi ko mushobora kuba mwarayize njye ntahari reka noneho mbikubwire n'abandi babyumve no gusuzanya ngo gasani niyo ku mutagara batubwiye igomba kubaho muri iki gihe gasani shyerezo shimwa kugira ngo bikoze n'amagana abiri kandi bikaba bikoze balance noneho ugasubiza uti iteka ryose gana mu bihe byose iyo niyo balance n'ubundi niba yuzuye mu yandi magambo rero nk'aho tuvuga ngo dukore iteka ryose gana ibihe byose iteka ryose gana mu bihe byose ntabwo tuba dusubiye ngo heza kuzi kubungu tuba ngo gasa n'ishimwa gasa n'ishimwa usubiye uti
iteka ryose gana mu bihe byose ingoma ivana ingoma ivani ingoma ihani hanura ingoma ikunda ikundwa kaza ingoma irwanda ingoma iraza mutishizwe ejo banduri hejuru nawa gushira hasi kukwaba we bakuzamuye ingoma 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 ngatsinda Ingoma yogere hose ni yabanyarwanda Nawarwanya umutima wabanyarwanda ngatsinde ni yatsinda we Amari komezu sinde ni wowe ngabikinga mugatinye tukagwabire kora nikuso urinzubumwe urinzindiko ufati wiki buryo ngahokora ngahokomeru hashibigwari ingoma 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 ngatsinda Ingoma yogere hose ni yabanyarwanda Ingoma ibwiza Ingoma irwanda Ngwino dutarame ingoma yogere Ingoma ibwiza Ingoma irwanda Wino dutsinde tukotane Nihagira usigara nta muto muri twe Nirumena cyangwa ishaka ntikikirwa kurya rirwasamira abaririmba b'inkora n'amaha Yajari rwagiriza maze ntigira inkiko bakikanya Imana y'imanze yigize ingabo Urwego batarivuga n'ishanga kurya rirumena cyangwa ndayikunda indatirwa mihi Inkingo zikikiwe n'ingabo inkindi zirayikindikije Rwasamirera ntirahakana abagabo kurya rindatirwa bahinde tukivugamo imihigo rwa mirenga Nawarwanya umutima w'abanyarwanda ngatsinde niyatsinda we Seeing it.